Muhammad sallallahu. Wageze hano ryari? Ehe, ko nageze mu kanya, ariko dade ko yarampitanye. Gute se kandi? Yarampitanye neza neza. Sinari nakubwiye yuko papa yarakaye kubera yabuze umuntu ujya kumutwaza? Ehe, ntabwo uzi rero ibintu mu kanya yari arimo arambwira. Yakubwiye ibiki se mani? Aha, amaze kumbwira ko ngo tugomba gukundana n'abana bo mu bakire da. Ariko yakubwije ukuri. Ubundi se urakundana n'abantu bo mu batindi muba muciringiye? Yego sha, yego sha, mukobwa wawe, ubundi ni wowe wanjye, ubundi ni wowe wanjye. Reka iki Kenya ngo ni igisaza cyawe. Ubundi mu rugo rwanjye nta mukene nyine uzazamo. Turi abakire, murabona turifashisha. Hagize unzanira umukene twabona. Aha, yewe, ubundi se umukobwa na se kugira ngo ubundi hari uwabavuguruza. Ah, sorry gato. Hello guys. Umeze se mani? Unyuze home? Nese waje ukansuhuza? Okay, sana yo ngwino. Ngo ninde uje hano, Diya? Ni inshuti yanjye twavuganaga ije kunsura, daddy. None se uwo muntu w'inshuti yawe yari ari hafi? Yari hafi ariko ndi kumva ko muhanzi. Eh, umva umuntu, ndumva umuntu ukomanze. Wow, Stacy! Oh my gosh, nawe mukumbuye pe. Muraho neza. Ako Sultani, muhungu wanjye, ni uko nguko usuhuza umuntu mutari muherutse kubona? Ariko se daddy, nawe ntugasetse. Uravuze ngo umuntu ngo tutaherukaga kubonana kandi ari ubwa mbere mubonye. Nanjye nari mbonye uwo mbwira. None se sha, witwa nde? Nitwa Umwiza Tesi Irene, ni mwene Dr Ruzindana Evode. Yego rwose, biragaragara, usa nk'umwana wo kwa dogita. Uriya mudogiteri ni inshuti yanjye. Daddy, uyu niwe mwana turangizanyije icyiciro cya mbere cya kaminuza, ni inshuti yanjye. Yego sha Diya, jya uba inshuti n'abana nk'aba ngaba. Ariko se Suruta, Yes daddy. utarimo kuganiriza undi mwana, ahubwo ukajya ugaceceka? Ariko se ndaganiriza umuntu kandi narebaga nawe urimo uramuganiriza ra? Ubwo ungizeho ikibazo, mwigendere, nsigaye muganira, nta kibazo, ntagiye. None se Diya, uyu niwe bro wawe? Yego, ni uyu nguyu. Si sawa se? Uyu niwe bro wanjye. Rwose ko tuje cyane. Ahaha, ntabwo umuzi uyu. Yabishatse yavuga ukagira ngo ni nk'inzogera yo kwa padiri. Sister, nawe rero ntugakabye. Inzogera koko? Ndabeshya se bro? Sha, urakabije pe. None se Tesi, wowe umeze ute? Meze neza, nta kibazo. Okay. Ese Sultan, amajyana rero. Eh, nawe. Uyu se kandi ni uwahehe? Ngo niwo daddy yazanye ngo abe umukozi wo mu rugo da. Umva mbabwire rero, buriya nzi guteka ibiryo by'amoko yose kandi bikaryoha. Umugaya ntubishirire. Reka reka, ni ukuri kw'Imana ndagasumba uko ndeshya. Njye ntabwo nashiririza ibiryo. Ibaze n'ukuri wasumbye uko ureshya. Waba ureshya ute? Ese ubundi witwa nde? Njyewe rero iwacu banyise Ngonza Amajyane Eric. Ariko rero Diane, uyu muntu ntabwo asanzwe pe, arasetsa cyane. Yewe, urasetsa ugakabya. Ngaho genda urebe hariya mu kabati kari mu gikoni hejuru, niho hari, maze ureke gusetsa abantu aho ngaho. Cyakoze cyo tubonye umunyarwenya tutagiye muri show. Ngiye kureba umuntu mu isantere rero hariya haruguru, ubwo murasigara muganira. Okay, sawa, nariwe bro. Eh, sawa, turi kumwe. Tesi, bye. Cyakoze Diya, hari ikintu nabonye kuri bro wawe. Ubwo ni igiki se sisi? نور محمد صلى الله عليه.